Muraho, nitwa amazina yanjye nitwa Munkorezi Lydia Letitia, mfite amazina atatu, nkaba nubatse, mfite umugabo umwe n'abana babiri, abasore babiri, umwana umwe afite imyaka 4, uwundi afite umwaka umwe. Biba ari ibyo. Hari n'ibindi byinshi azabibabwira. Ibindi tuzabivuga ubutaha. Muraho murakomeye, njye nitwa Santa Marie Isimbi, mfite umukobwa w'inkomo w'imyaka 5. Dusanzwe tumenyeranye mu mavideo, njya nkora navuga ngo nayi ibintu bijyanye n'ubuzima n'ubumenyi bw'ubuzima. Iyi video rero ni ijyanye navuga ngo ni classes ziri online dufite zifasha dufite iz'abagabo, dufite n'iz'abagore, ubwo turagenda tubisobanura neza muri video. Kuntu rero izo video zatangiye, ubundi turi abakozi ba We Life, ni ikigo gikora ku bintu by'ubuzima, health and life coaching. Twifuje rero gushyiramo izo class kubera ko twabonaga ari ibintu bikenewe cyane cyane biherewe ku buzima bwacu. Lydia tumaze nk'imyaka 2 tuziranye, duhura hari ikintu yajyaga akunda kunsereza akavuga iyo twabaga tuganira nkamubwira nk'ibintu mba ndimo gukora, ibintu by'imishinga ndimo, ako Santa umeze nk'abagabo, utekereza nk'abagabo. Ntabwo ntekereza nk'abagabo ko mfite na murumuna wanjye wumbwira ngo meze nk'abagore cyane kubera ko mba natatse ahantu hose, ko nambara byose. Ariko iyo yabimbwiraga byatumye nibuka haciye nk'imyaka navuga 2 cyangwa oya ni 7 gutyo, mbere yuko nkora ubukwe nari mfite umufiance, ariko ntabwo byaciyemo birumvikana. Ikintu twapfuye kijyanye n'ibyo bintu, ariko icyo gihe ntabwo nari mbizi. Ubu nibwo nsobanukirwa neza bitewe n'uko n'amasomo nafashe ajyanye n'ibyo by'ubuzima bw'abantu n'imibereho myiza y'abantu. Yari umuntu navuga ngo twarahuzaga cyane vraiment. Iri muri relation nagize vraiment navugaga nti vraiment Imana ishimwe, hahantu uhura n'umuntu mukaganira bikumva vraiment bijyamo. Twashaka kuvuga nk'amasaha 10 kuri phone, undi umuntu udakunda kujya kuri phone, ariko we twashaka kuvuga kuko yari umuntu w'umuhanga ushobora kuvuga sijeriyo yose mukaba mwabona icyo muganiraho, ariko usibye n'ibyo ngibyo yari umuntu duhuza cyane. Tugeze aho ibintu byari bibaye seriye, tangiye kuba abafiance. Umunsi umwe rimwe yaramperekeje, sinibuka twari tuvuye, namusuye nuko aramperekeza. Nta kintu twari twapfuye, nta kintu twari twagize, nukuganira, sinzi ntahantu byaturutse. Abarambwiye akuzi kutazi kuba umugore. Ni ikintu cyambabaje, kumva ni ikintu cyari gikoze kuri identite yanjye. Umuntu utashwanye, nta kintu mwagize, umuntu gutyo, umuntu mumaranye igihe mubanye neza, birumvikana nyine by'amakouple, ariko umuntu kwita kubwira ngo uzi kutazi kuba umugore kandi uri umugore. Ni nk'umuntu niba uri umugabo, nk'umuntu azakubwira mumenyeranye mumeze neza, ntacyo mwavuga ati uzi kutazi kuba umugabo. Ni ikintu cyabaye yabaye ni nk'ububabare birandenga, byarambabaje cyane, bituma nguma nibazaho. Umva imyaka yose kucyo gihe nafite nk'imyaka 27. Ubwo rero kugira ngo umuntu ahita akubwira ngo uzi kutazi kuba umugore mumaranye igihe, atari ibintu yakubwiye mwari mumaranye mumeze neza, ni ikintu kikurenga. Ahubwo nshimira Imana ko urumva icyo gihe nari mukuru, mfite imyaka 27, at least urumva ntabwo
ntago binkomeretsa cyane kuko yariza kubimbwa afite nk'imyaka 17 18 nkishakisha ubuzima nkishakisha umwanya wanjye mu buzima mw'isi ni ikintu cyari gikomere cyane. Ubwo birumvikana nyine twabiganiriyeho mubaza impamvu kansobanurira ati ujye uganira n'abandi bagore ubwo wenda aho ngaho naratsinzwe ntabwo naganiraga n'abagore cyane kugira ngo inshuti nyinshi nabaga nifite n'abagabo ko bo nyine baganira mugaseka mugasererezanya kandi mukagoma muri inshuti. So ndavuga nti birashoboka wenda kuba ntaganira n'abandi bagore cyane hari ibintu wenda ntazi by'abagore. So fata umwanya kumva nawe ndamubaza impamvu ikintu mbura ibintu nk'ibyo. Nuko haca iminsi arongera arakigarura cya kintu. Nagerageje gukora ibyo yambwiye wenda atishimiye ndamaze se hari ibintu wenda ukunda nshobora kuba ntakora uko njye numvaga nitanga uko nshoboye uko nzi at least uko ntekereza nakagombye kwitanga mu mubano wacu. Arongera arabivuze urumva ni ibintu byambabaje cyane kuko iyo umuntu akoze kuri identite yawe kumbwira ndi umuntu w'umugore akambwira ngo ntabwo nzi kuba umugore abafite ndabyumva abafite wenda iyindi shusho aho umugore cyangwa ibyo yumva umugore akora ndabyemera. Iyo hari ibintu muri relation iyo hari ibintu ukunda ushobora kubibwira mugenzi wawe ukambwira ati ngiye nkunda ibi ngibi akareba niba yabikora nk'umuntu ugukunda kenshi aragerageza akabikora mu kugushimisha ariko ntabwo ubwira umuntu ukora kuri identite y'umuntu ngo umubwire ikintu. Kuri njye niko nabyumvaga. Birumvikana rero ukuntu umeze rero wa mugani wa Lydia umenya ameze nk'abagabo fata icyemezo hamwe noke ndarira iminsi ngahe icyumweru ukwezi ariko at least ndaba mbizi ko ari iki gihe cyonyine ntabwo nk'umuntu umwanya wo kumbabaza gatatu babaza kabiri ako gatatu ntabwo nguwo mwanya. So ubwo rero Lydia abimbwiye nkuko ari umuntu w'inshuti yavuga ati kazajya mbwira gutyo ibyo bintu ukuntu wabitekereje ntabwo se wabitekereje ute ibyo ngibyo n'abagabo babitekereza. Gute se rero hari njya ukuntu amaproje mba mfite ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko ubwo urumva byamfunguye amaso kubera ko n'ubundi narize ibintu bya health and life coach. Ubwo ni ibintu by'imibereho myiza y'umuntu y'abantu. Ubwo urumva rero ko icyo ngicyo nicyo mvuze ariko hari n'izindi example nazo nahise zituma nibuka nkaho njya gukora n'ubukwe ko nari mfite imodoka fiance wanjye ntayafite najya njya gushaka inzu. So nkabaza abantu baza amazu ubwo rero bikaba Lydia nawe atumva ukeneye amasomo narayashatse kuko navuze ndabyibutse bino bintu byaransenyeye dusoboreka bino bicukumbure koko naho nahereye rero bijyamo njya mu bintu bya family and human development. Hanyuma ubwo na Lydia twagumaga tubiganiraho kuko numvaga ari ikintu ukuntu yabimbwiraga kandi nkabona n'ukuntu ameze we kuko amugani ari femine sanga amuganisha ko mfite characteri zimwe z'abagabo nubwo nambara nk'abagore mbonye inyuma ariko ntari characteri. Ubwabyo ntabwo ari bibi kuko biramfasha mu buzima ariko ikintu byatumye ari ibintu noneho nimenya gutekerezaho nkamenya nti noneho niba ndi muri relation n'umuntu w'igitsina gabo ngomba kumenya ukuntu ko noneho ntakiri hahandi ndi njyenyine nshobora noneho kuba nakwikorera ibintu byose nkaba namenya noneho kumenya se umugore characteri ze cyangwa inshingano ze yari kumwe yari muri mu mubano n'umugabo niziye. So Lydia rero ubwo yanyigishije ubwenge mfata n'igihe cyo kubyiga hanyuma niho twahereye tuvuga hari abantu benshi bafite bino bibazo hari abantu benshi batazi kubitandukanya kumenya
akagumana iyo ntuza ko hari abadamu benshi bitewe n'ubuzima bw'iki gihe bagiye bagira imico myinshi y'abagabo, so baba bari kumwe mu mwana n'umugabo bikaba byatera navuga ngo ni fight cyangwa nyine bikavangitiranya buri wese ntamenye bese niba turi kumwe, niba turi muri timu njye nkora iki. So Lydia nzamugurira bye rero yaramfashije ndabizigurira n'abandi bagize ngurira ndahita nyigura niturangiza ubwo hari benshi yafasha njyewe ndumva aho ngaho byinshi ni bubizi, so yadufashamo akatubwiraho gatoya ibyo ngibyo abaganserereza. murakoze. So kubijyanye n'uburyo Santa yarateye ariko agenda ahinduka, Imana ishimwe. None wama musaza wawe none menya nahumiriza nkagira gutya nka mungu yaravuze ku kantu ka urugo ko ari nka team. Uburyo dufata team ni ukuvuga ngo murimo muri abantu mushobora kuba muri babiri, byanze bikunze team ni abantu barenze umwe, nta team yagirwa n'umuntu umwe. Ni abantu barenze umwe, bivuze ngo mwaba babiri mwaba batatu team muba mukoze team. Muri team rero ikintu kibaho ni ugufashanya, mukora team kugira ngo cya kintu umuntu umwe atari gushobora gukora nimuba babiri muri buhuriza amaboko hamwe mu gikore gikunde, so ati gifata umwanya muto kirangire vuba, cyangwa se niyo cyafata umwanya munini ariko gikorwe neza. Rero urugo mpamvu tuvuga ko ari nka team nuko ibigizwe n'abantu barenze umwe. Muri abantu barenze umwe harimo umugore harimo umugabo, iyo mugize umugisha mukagira n'abana noneho biba ari team noneho yagutse. Ariko mu gihe mutaragira abana, ni urugero duhereye nko ku rugo igihe rugitangira mukiri abajeni mariye, muba muri team y'abantu babiri. Muba muri abantu babiri rero kugira ngo mufashanye mwubake rwa rugo muje gushinga noneho ruzarambe kugeza ku myaka 100 mugeze amahirwe. Kandi muri iyo myaka murambyemo ruba ari urugo mubayemo mu rugo mwishimye, nk'uko iyo ukiri umukobwa uri iwanyu uba uri mu rugo wumva wishimye uri kumwe n'ababyeyi bawe, iyo ufite umugisha ubafite, cyangwa se niba waba utabafite wenda ubana n'abavandimwe uba wumva wishimye pe kuko uri kumwe n'abantu wiyumvamo, uba wumva wishimye. No mu rugo n'umugabo nuko yari iwabo aba yumva ari kumwe n'abashiki be, ari kumwe na mama we na papa we, aba yumva yishimye. N'urugo rero iyo mugiye mu rugo, uwo muryango mugiye gukora iyo myaka muzamara, mugomba gufatanyiriza hamwe nk'umugabo n'umugore mugakora iyo team, ariko team yishimye ku buryo mubayeho iyo myaka murambyemo, mukabaho muri urwo rugo mufite amahoro mufite umunezero. Rero aya mahoro n'uwo munezero nta wundi muntu w'ahandi, nta wundi muntu wo mu gasozi uzayabazanira. Mwebwe babiri, umwe azakora aha undi akora aha, mwese mushyire hamwe muzana ayo mahoro muzana uwo munezero. Sinzi niba hari akandi kantu wakongeraho wumva kuri team niba nisobanuye neza. Wenda kandi kantu nakongeraho nuko uko yavugaga ngo ni team, nuko ubundi iyo basobanura urugo, ikintu cya mbere gihuza abantu ni navuga ngo ni ubuzima, kuko ubuzima bw'umuntu ne butangirira mu rugo, butangirira iyo umugabo n'umugore bahuye. Niyo mpamvu rero umuntu yabyita ngo ni team. Buri team buri wese aba afite ikintu azanye muri iyo team, buri wese bitewe n'icyo azi gukora. So kubemera Imana cyangwa no kubemera siyanse, ibi byose turabizi ko kugira ngo ubuzima bubeho nuko umugore n'umugabo bahura, buri wese afite igicazanye n'undi kicazanye, kandi umwe abuze undi nawe ntibikunda. Hanyuma n'ikindi nanone gifasha muri iyo team nuko nanone abantu baba bahujwe n'ayo marangamutima yavugaga, kugira ngo abantu bafashanye mu marangamutima. Nibyo urebye navuga nizo nkingi za mbere ubundi z'urugo, ibindi wenda bigenda biza navuga bigenda byiyongera ariko kuri bya bindi byiza. Ubwo niho nyine tuhita tuvugiramo yuko muri icyo buri wese igicazanamo ni ibice bitandukanye.
ni nabyo izi classe dutanga zishingiyeho nuko mu buryo bwo kugira ngo muri iyo groupe abantu babane neza muri iyo teamwork nuko buri muntu wese amenya ibyo azana muri timu na buri wese akamenya ibyo azana muri timu kandi buri wese agasobanukirwa undi mugenzi we ibyo agomba gukora muri timu komsa ntibazajye barwanirana mu bintu bimwe nk'aho ngaho nyine ngewe nshiduka byose mbikora ako kantu uvuzeho ko gusobanukirwana urumva uburyo Santa yarateye mu by'ukuri nk'uwo mufiyansa wa mbere batandukanye wamubwiye duhereye kuri ubwo buhamya yari ariho aduha urumva uwo muntu batandukanye bwa mbere yamubwiye uzi ko utajya ubasha kuba umugore utajya ushobora kuba umugore ibaze birababaje pe ariko mu by'ukuri uwo muntu yarabimubwiye ariko ntigeze amusobanurira like uko kuntu ufata imyanzuro si iby'abagore ntabwo uko kuntu like yego abagabo turabizi ukuntu bateye ntabwo bajya babasha kujya muri detaye ariko ari nk'umuntu ukunda ubishoboye wajya muri detaye ukamubwira akantu ku kandi kuko abagore kuko twe dukunda utuntu twa detaye iyo umuntu akubwiye muri detaye ubasha kumenya se urashobora kukubwira muri vague ukabasima ndakosora iki noneho sinzi kuba umugore se ukumva mu by'ukuri ubuze aho uhera ntuzi icyo ukosora ntuzi icyo ureka gusa yaramukomerekeje yamubwiye ko atazi kuba umugore ariko mu by'ukuri ntazi nawe icyo ari bukosore ngewe rero duhuye nasanze ari wa muntu mu by'ukuri ibintu akora byose imirimo y'abagore arayikora imirimo y'abagabo arayikora gusa bifite aho byaturutse yampaye ubuhamya yambwiye uburyo yakuze like niko yakuze bimujyamo bituma nyine abo uwo ari uyu munsi ni byiza cyane nk'umuntu uba uri wenyine ari kumwe n'umwana arera agomba kureberera buri kimwe icyo ari cyo cyose ni byiza cyane biramufasha ariko noneho wageze mu rugo bya bindi byose iyo wongeye gukomeza kubikora umugabo abura like abura aburizwamo abavuga se ndi umugabo undi barankeneye undi mpari ntahari baranabimenya cyago mu by'ukuri uba wakoze inshingano zawe ugakora neza umugabo mu by'ukuri rero muri uko tuzagenda twegera imbere tugenda tunasobanura neza ese inshingano z'umugore ni izihe inshingano z'umugabo ni izihe si ukuvuga ko yuko uramutse mbese ni umutwaro wawe kwanga inshingano z'umugore inshingano z'umugabo ni umutwaro wawe ahubwo ni ukumenya ngo ibi ngomba kubikora ibi ngibi umugabo agomba kubikora ariko noneho no mu gihe bibaye ngombwa bya bindi nagombaga gukora nk'umugore n'umugabo ashobora kubikora ni ugufashanya ni ukuzuzanya bya bindi umugabo atakoze hari igihe gishobora kuba ngombwa ko nanjye ushobora kubikora nk'umugore ariko noneho mu gihe bitari ngombwa mu gihe bidakenewe umugabo agakora ibye nanjye nkakora ibyanjye mu kuzuzanya mugahuriza hamwe urugo rukagenda neza mugitangira urugo ntabwo kame mu mamuziranye nubwo mwaba mwaragize fiançailles ingana gute y'imyaka n'imyaka ntabwo muba muziranye igihe cya mbere mukimara gushinga urugo biba ari kumenyana ukamenya mugenzi wawe umugore afite inshingano zo kumenya umugabo we umugabo afite inshingano zo kumenya umugore we rero mu gihe cy'intangiriro bisaba kumenyana umugabo akamenya umugore we umugore ateye gute siniki nkora nkabona kiramushimishije umugore akiga kumenya umugabo we ese umugabo niki njya nkora nkabona biramushimishije bimukozeho ku buryo niba akunda guhoberana uhita ubona aje akaguhobera niba akunda kuguterura akabona araguteruye ako kantu nyine wakoze ukiga uba uri kwiga uwo mugabo akiga umugore kumenyana kabisa ubwo n'ikindi wenda umuntu yakongeraho kuri ibyo bya Lydia hari uko umenya umuntu ku giti cye umuntu mugiye kubana ese ameze gute
noneho hari n'ibindi nko ayo masomo ikindi ikintu afasha nuko hari ibintu navuga ngo babyita psychological behavior bijyana na hormone tuvuge uko hormone z'abagabo na hormone z'abagore ziratandukanye hamwe n'ubwonko bw'abagore n'ubw'abagabo biratandukanye nabyo ni yavuze ko buri muntu afite inshingano zo kumenya umuntu ku giti cye ariko noneho hari n'ibintu navuga ngo biri base ntabwo bavuga ngo abantu bose kuko babihuriyeho 100% ariko abagore hari ibintu usanga bahuriyeho hari n'ibintu abagabo usanga bahuriyeho tuvuge nk'urugero umuntu yavuga bifasha kuba wasobanukirwa ngo abagore bameze gutya abagabo bameze gutya nk'ibyo yaravuze by'icyubahiro turabizi ko umugabo niwe muyobozi w'urugo ubwo rero muri timu usibye no mu rugo muri organization iyo ari yose timu yari yose ihari igira umuyobozi so muri natire rero umugabo n'umuyobozi w'urugo kandi afite navuga ngo karakteri karemano zigendera kuri wambaye brain na hormone zimufasha kuba ako kazi ko ashobora gukora neza n'umugore nawe kuri hormone na brain ye hari ibyo karakteri zimuha nawe karemano bimufasha kuba yakuzuza inshingano ze muri ya team ubwo example da twavuga ni usanga ari ikintu kimwe ariko umugore n'umugabo bakaba babitandukaniraho rese tuvuge bombi umugore atashye avuye ku kazi yahuye n'umunsi ugoye ibibazo ku kazi cyangwa umugabo avuye ku kazi yahuye n'ibintu bimugoye ku kazi akenshi umugabo abashaka arataha ariko abakeneye we umwanya we nta muntu umubaza nta muntu umubaza ngo iki n'ibiki detaye akaba yakwicara ya stress bya bibazo byose bamuciye amazi ku kazi ibintu nk'ibyo akabanza akabikemura niba ari ikibazo runaka akabanza akagikemura noneho aho ashakiye akaba yabivuga umugabo we nico ngicyo so ikintu yifuza ku mugore nuko umugore amuha uwo mwanya wo kugira ngo akemura icyo kibazo atirwa mubaza ko harakaye ko mbona utishimye none se byagenze bite urumva umeze uti iki n'ibiki muri kumwongerera stress iyo urimo kumwongerera mu gihe umugore we ari cyo akeneye mu gihe ahuye n'umunsi ugoye akeneye ko umugabo atamubaza iyo byagenze bite no byo bimeze bite ukamwumva ukagira ibiki so igihe kinini rero usanga kubera kudasobanukirwa dutanga icyo twifuza ko twahabwa uwo mugore ugasanga ari inyuma y'umugabo amubaza byagenze gute yo ibiki bimbwira ari ndumva icara hasi tubivuge n'ukuri tugikemure kandi umugabo akeneye umwanya wo kwanza kujya kugikemura wenyine yashaka akaza kubivuga naho umugore natangira kubikubwira we nawe kuko ashaka abagore muso yabo nuko babisohora wangiza ukabona nda ntumuteze amatwi ntubyitayeho cyangwa akatunga none se wakavuyeho niba kakunaniye umugore icyo gihe biramubabaza so iyo kandi ni ibintu biba kuri nabwo ngo bigendana n'ukuntu ubwonko bwacu cyangwa hormone zacu zimeze abagore hafi ya bose niyo nabwo hafi ya bose vraiment karakteri ziri naturelle karemano yabo niko zimeze n'abagabo niko bimeze so iyo babisobanukiwe rero umugore arabimenya ati okay umugabo we ntabwo abashaka kubivugaho so ndamuha umwanya we nubwo nifuza kabimbwira tukabivuga bikarangira tukabiganira muzoro rikarangira ariko kuko ubizi ko abagabo atari ko bameze ukamuha uwo mwanya n'umugabo akihangana nubwo adakunda ko mujya muri ibyo bintu ngo muvuge details zose ariko kubera ko mu rugo abantu bagomba gufashanya mu marangamutima akihangana akicara hamwe akaba yatega amatwi uwo mugore umugore arabivuga bikarangirira aho ngaho nta nubwo bitabikomeza nicyo ngicyo abakeneye n'umugabo n'icyo abakeneye kumuha uwo mwanya nashaka araza kubigusobanurira so ayo masomo rero nicyo ariho ntabwo ari ukuvuga ngo turamenya uko umugore wawe ameze cyangwa uko umugabo wawe ameze ni gufasha gusobanura ibyo bintu ntuza izo bita karakteri ntuza psychologique ziri ntabwo ngo ziri ku bantu urebye bose ubundi ku gitsina gabo bazihurijeho no ku gitsina gore babihurijeho so niyo masomo rero nicyo cyiza iyo wabisobanukiwe vraiment
ntabwo ujya gukora iyo sikire yuko niba Lydia ari umugabo nkajya kumuha icyo ngiye ntekereza ko cyakamushimishije kandi mu by'ukuri we kiri bumurakaze yarakara bikandakaza bikandakaza ko nakoze uko nshoboye kose ko nakwitayeho ko nashatse kukumva kuki bitagushimisha nanjye bikandakaza ko natanze ibyo nzi icyo ntekereza nakagombye kuguha mu by'ukuri ntabwo ari cyo Lydia akeneye nk'umugabo wanjye namuhaye icyo ngewe numva nakenera so we rero bikamurakaza iyo bimurakaje nanjye birandakaza kubera ko nakoze uko nshoboye ntabibone ibyo bintu byose ndimo gukora birababaza birababaza cyane cyane ko abagore ahanini twubakiye ku marangamutima si twese ntago mu by'ukuri nabihereho kare mvuga siko twese tumeze cyangwa siko abantu bose ariko batekereza uko njyewe nteye siko Santa ateye siko n'undi wundi ateye w'umugore rero abagore bose ntabwo bubakiye ku marangamutima ariko la majorite cyangwa se tuvuze ngo muri rusange abagore benshi niko bateye bubakiye ku marangamutima ubwo rero iyo ugerageje gukora ibyo ngibyo wumvaga ko yuko ari byo umugabo wawe akeneye ukabona ahubwo birushijeho kumurakaza nawe urarakarwa abakoze ku marangamutima yawe ariko akandi kantu navugaho gato kuri urwo rugero yaratanze ko umuntu avuye ku kazi yahuye na stress nyinshi ku kazi ni umugabo araje umugore ntabwo ashaka ko umugore amubaza ngo ajye muri detaye kuko arumva afite stress gusa akantu nakongeraho ni uko nibyo ni sawa ushobora kumubaza umugabo wawe se amakuru ku kazi byagenze gute umugabo nyine atakubwira ijambo rimwe atakubwira ni sawa byagenze neza mu gihe umugore atakubwira umugore atakubwira urabizi neza navuye hano nyihaguruka nageze imbere ipine ritari impfumukiraho ipine rimpfumu ubwo turi kuvuga wenda nk'umugore utwara ipine rimpfumukiraho njya kuri kuntuze gushirishamo umwuka nahasanze umuntu shawe usa gutya yari yisize ibintu bivuye nk'ahari bikagera hari ugiye muri detaye umugabo yatangiye kwayura nawe utaramubwira mu by'ukuri kandi ubwo nturanamubwira noneho directement ku kazi uko byagenze uko umunsi wagenze agatangira kwayura so rero ikintu twumva twifuza impinduka muri aya masomo umuntu niyumva kumva hari ikintu kimufashije ahinduke nko ku bagore twige ikintu cyo kujya tugusha ku ntego ntago byoroshye siko duteye n'iki kiganiro wabona kifashe amasaha abiri kandi twavuze ko kibana iminota 20 ni ukwiga ibintu byose ni ukwiga ko muri ubu buzima kuva umuntu akivuka kugera upfuye ubu buzima ni ukwiga nk'abagore twige kujya tugusha ku ntego si ngombwa ko kujya muri detail tuntu twose akantu kose wahuye nako biki n'ibiki mubwire ku kazi byagenze gutya na gutya banahuye n'abantu bastresheje byagenze gutya na gutya mbere yuko atangira kwayura no umugabo nakubaza se bagustresheje wakoze iki umusobanuro ati bimeze gutya na gutya byagenze gutya umusobanuro ariko akubajije no ku bagabo twige bivuye ngo twige abagabo bige kwicara atega amatwi umugore we kuko ako kana bari kumwereka ko yuko adashishikajwe no kumva icyo kintu umugore agiye kuvuga kuko abagabo bazi ngo abagore baravuga mpaka bakananirwa iyo yamaze umugore atangiye kuvuga ugahita umwereka ko yuko utangiye kwayura ugahita umwereka ko ibintu agiye kuvuga nta shinge na rugero bifite mu by'ukuri wamaze kumuca intege ubu wamaze kumwereka ko utari kumwumva utamwitayeho ese niba agiye no mu bintu yari kukubwira 10 harimo ikintu kimwe wari kumufashaho kiri bumwubake ntabwo uri bucyumve kandi we ari kukubwira ibyo bintu byose ashaka kugusha kuri cya kintu kugira ngo ucyumvuze yumve ko wamufasha ubwo rero iyo umweretse ko ibyo bintu utabyitayeho biramukomeretsa bikomeretsa umugore ahangaha muri ibi biganiro cyangwa dukora cyangwa se aya masomo twifuza ni ku mpande zombi ntabwo tuzibanda tuve ngo turi kwigisha umugore cyangwa turi kwigisha umugabo
tujya tuvuga ku mpande zombi, uwo bizagira icyo bifasha bizamufasha, umugabo nibigira icyo bimufasha bizamufasha, umugore nibigira icyo bimufasha bimufasha, ariko ntabwo tuzibanda ku ruhande rumwe. Niyo mpamvu rero ari ku bagabo bakwiga uwo mugore, nk'uko twatangiye tubivuga ngo urugo rugishingwa ni ukwigana, ariko si no kwiga ngo mu mitekerereze gusa, no kwiga biologically ukuntu umugore ateye, se umubiri w'umugore uteye uti, umubiri w'umugabo n'ibyo tuzabivugaho muri izo classe n'icyo ngicyo bigize. Wenda ubwo wamugani birahita bijyana izo classe icyo zigize. Dufite classe z'abagabo n'iz'abagore, ni bibera online, so ntabwo ari ngo biragusaba kugira ahantu ujya. Tubikora ni buri cyiciro gifite ama classe 7, ariko haba classe imwe ku cyumweru kugira ngo habeho umwanya wo gushyira mu ngiro bya bintu. So ibintu bya mbere rero mu by'ukuri ikintu izo classe zigamije ni ukugira ngo mu by'ukuri urugo ubundi nayo bivuga ngo ni ijuru ritoya, niho hantu ubundi umuntu ajya kuruhukira nyuma y'uko uvuye mu buzima bwo hanze waba utoroshye, waba utakwitayeho, ujya ku kazi, ibyo wakoze byose bakabica amazi, abo uhuye nabo bakaguca intege, wanavuga ibyo ushaka kwikorera na project ufite bakaguca intege. So mu rugo ubundi nicyo abantu bagira, ni ahantu ujya kuruhukira, ni ahantu uba ufite umuntu aravuga ngo ni nko kugira umufana w'ubuzima bwawe. Iyo ushatse umugore aba agiye kuba umufana w'ubuzima bwawe, n'umugabo agiye kuba umufana w'ubuzima bw'umugore, buri wese afite ikintu ashaka mu buzima, so akaba yabwira undi ntamuca amazi, ibintu nk'ibyo ngibyo. So ikintu rero ubwo ngubwo ayo masomo abereyeho ni ukugira ngo abantu mu rugo mu by'ukuri, kuko ni ahantu ubundi abantu bakwiriye kwishimira, ni ahantu umuntu agomba kuvuga ati okay, ndatashye, agataha avuga ati ntacyo nubwo bino bintu bigoye, ariko ngiye gutaha iwanjye, ngiye guhura nabi iwanjye, ibintu bimere neza. Nicyo ubundi urugo rubereyeho, ni ugufashanya. Niyo waba utabyumva ibyo mugenzi wawe agiye gukora, ikazi kawe mufitiye nuko umutera ingabo mu bitugu. Nicyo ngicyo urugo akenshi ruberaho, nicyo iyo team iberaho. So izo classe rero biragoye burya gutanga icyo udafite. Muri izo classe ikintu cya mbere tubanza gukora niko, bitewe n'ubuzima tuba twaraciyemo, aho tuba twarakuriye, ingero tuba twarabonye, hari igihe bitadufasha kubaka neza, kubera ko murabizi ko uko tubona ubuzima, igisobanuro cy'ubuzima biterwa n'uko twakuze, ababyeyi bacu. So hari igihe rero bitagufasha kubaka urugo rwawe bitewe n'ibyo waciyemo. So ubwo rero nicyo kintu cya mbere tubanza gukora, nuko dufasha abantu d'abord kubanza gutura umutwaro w'ibihe byashize, ku buryo ibyo bintu ntabwo bipfa kubikuraho, ariko ugomba kumenya kubitandukanya kugira ngo ushobore kumenya kujya kubaka noneho utajyanye bya bibazo bya papa wawe, bya mama wawe, byabuzi ngo ugende ujye kubyishyuza umuntu mugiye kubana. Ikindi dufasha nuko noneho nyuma yo gusobanukirwa ibyo, kumenya ngo hari ibyo bita stress umuntu akura mu buzima hanze akabizana ku wundi, kuri mugenzi we utanamuteje za stress. So hari imyitozo ifasha umuntu kumenya ati niba niriwe mu buzima bwo hanze bwanteye stress, ni gute sobanukirwa ko ngiye mu rugo rwanjye ntabwo ngiye kwinjira muri iyo stress, mu rugo no kuruhukira. Niyihe hari imyitozo, hari uburyo twigisha abantu kuba rwose wasiga ibyo bibazo ku buryo winjira mu nzu yawe vraiment utinjiranyemo ibibazo ngo mutangire ibibazo, mutangire mubikuye hanze mubyinjize mu nzu yanyu bihore byabaye ibibazo koko. So ubwo rero n'ibyo ngibyo noneho, iyo rero tuvuye muri icyo gice cy'uko umuntu noneho ari clean, kuba noneho yatanga amahoro nawe, kuko mu rugo buri wese ajyana icyiza afite n'undi akajyana icyiza afite, aho kugira ngo buri wese ategereze ku wundi ko ari we umuha. Ukigiye mu rugo utegereza niwe ugomba kumpa ibi, ugomba kunkorera ibi ngibi. Mu buzima nta muntu ubereyeho undi. Kuba umuntu mwashakanye, kuba yemeye guhuza ubuzima nawe,
ntago ari uko yabuze uko agira nuko yabyemeje ko mugiye kubana. So ntago ari ukumufata nkaho parigarati nkaho yabuze ahajya, nkaho yabuze icyarya, nuko aba yemeje kubana nawe. So witegereza kaje ku mukozi wawe cyangwa kaje kugutunga gusa. Ni ugufashanya buri wese akazamuka mu buzima uko ashoboye. So rero ntacyo ngicyo, noneho ayo masomo kirafasha nuko muri ya timu ni ikibazo urumva nka Lydia atambwira ibyo ngibyo, ngewe rwose numvaga ahubwo umugabo wanjye azajya bayishimiye twakoze ibintu byose mba mbizi, n'amatafari mba nzi kuyashyiraho, mba nzi kumanika ibintu byose, utubati baratuzana tudateranyije, nkicara hamwe nkaduteranya, imodoka nzi kwishyiramo amavuta n'amazi akazi k'abagabo n'ipine. Mbese nakuze papa wanjye anyigisha kuba responsable, kumenya ibintu, ubwo ni n'ubundi buhamya. So bituma mora numva nyine ibintu byose mba nabikoze. Ngo rero nabaga numva ko umugabo wanjye rwose azaba yishimye, ugomba tujya gukora ubukwe. Numva ngewe nabaga numva ntako ntagize namushakira inzu, ko ntabwo bafite imodoka, ngewe imisozi nawe arayimaze yagiye kumushakira inzu. Nabimubwira umugabo utuje rero ntihagire rimwe aratomboka, ntiyigeze abimbwira, ntabwo nari nzi nahise ko aba yishimye, arantombokana nta kintu yavuze. Ubwo urumva ikintu cyahise kivamo, hahita deja hatangira kuzamo tension. Nta kubwira impamvu, arakurakariye gusa kandi wari uzi ko wakoze icyo ugomba gukora. Urumva ko Lydia yabimbwiye, nanjye noneho nkatangira kubishakisha ku ruhande rwanjye. Niho natangiye kubona ko ukomeze ubwabyo wenda ntabwo ari bibi hanze, kuko biramfasha uko mbayeho ubu ngubu. Ntabwo bituma rwose namvuga nti ibi aha niba umugabo adahari ubuzima burahagarara, sindi bushobore gukora ibyo ngomba gukora. Biramfasha vraiment, ariko narabyize yuko mu gihe ndi mu mubano n'umugabo ngomba kubimenya ukomeze. Rimwe tuvuge bikunda kuba ikibazo ku bagore b'abayobozi ahantu, umugabo ni umuyobozi mu rugo, yamenyere ko umuyobozi hanze, yagera mu rugo ntamenye ubwo bwenge bwo guhindura ngo ahite yibuka ko noneho hageze. Nk'uko byose ndatekereza niba buri ministre, iyo mugeze ahantu Kagame perezida ahari, uhita umenya ko ntabwo kiri muri cya kigo cyawe uri umuyobozi, wageze ahantu noneho uba umuyoborwa. So no mu rugo ni kimwe, n'ibintu abadamu tugomba kumenya. Hanyuma n'abagabo bakamenya ko nubwo bayobora abagore, ntabwo ari ko abagore batazi ubwenge, badashoboye kwiyobora. Nuko buri timu yose ikenera umuyobozi. Niba ugiye gukora ibintu ugomba kumenya ko organization zose niko zimera, zikora inama, hanyuma noneho nk'umuyobozi ni wowe noneho ufata intuza ya nyuma, ariko ifasha abo uyobora bose. Apana ntabwo uri umuyobozi wawe ngo urebeye juste wowe ibigufasha, ibigushimisha, utitaye kubiyobora. Ntabwo icyo gihe ukiri umuyobozi w'abantu utegetse, kandi mu rugo umugabo ni umuyobozi. So ni ituntu nk'ibyo ngibyo gusobanukirwa, ukamenya buri wese akagenda muri lane ye, kandi akaba nanone igihe undi adahari ashobora kuba yafasha. Indi ko njya numva abantu benshi, nk'abantu benshi nzi byavuga ngo ni imfubyi, nyuma ukazamenya ngo bafite papa wabo. Ni gute umuntu avuga ko ari imfubyi afite papa we? Ni ukubera cya kintu twamenyere ko umugabo yigana bizi ko ari umuyobozi, hari ibintu ashinzwe. Niba umugore adahari akaba atazi ko ashobora kumenya abana, atazi uburyo ashobora kumenya urugo mu gihe umugore adahari. Cyangwa hakaba wenda nk'abagore nabo bazi ko ngewe ngiye gukora ibyo mu rugo, ariko niba umugabo apfuye se ni gute ntamenya kujya gukora akazi? Gusa icyiza kuri iki gihe abagore benshi bazi ibyo gukora, kujya gushaka akazi. Igisigaye abagabo benshi nibo bataramenya iyo step yo kumenya ngo umugore adahari ndamenya abana gute, simbatererane ngo ngiye kwishakira undi mugore, abana babipfubi kandi bafite papa wabo. Ukaba utamenya kubatekera, ukaba utamenya niba bakiri abana bato, utamenya ngo imyenda yabo ibiri he, imyenda yabo kubambika, kuboza, utuntu nk'utwo tuzi ko nyine ari imirimo y'abagore. Ariko ugasanga umugabo ntabwo ajya agira ubushake bwo kuba wakwiga kubikora. Si ngombwa kubikora buri munsi umugore ahari, ariko sometimes nko muri weekend utakoze, ufata abana bawe uboze nk'umugabo, ufata abana bawe ubambike, ujye kubatembereza. Ibyo ngibyo bigufasha. N'umugore rimwe na rimwe
ujyane n'umugabo wawe guhindura amavuta mu modoka Yeah. ubyiga ubimenye ko bahindura amavuta mu modoka si ubwe ubundi duhindura amavuta mu modoka kuko byagenze gute bifimariye iki imodoka cyangwa se ujyane n'umugabo kongeramo umwuka muri esati nkanjye sinari nzi guhindura kongeramo umwuka mu ipine ntabyo nari nzi habe na gato kugeza ubwo namusabye kugira ngo tujyane aho yongeramo umwuka nkareba afata umupira agenda agafungura akantu sinari nzi naho kanafungura ariko nkabona arashyiramo umwuka urumva ndamutse ndi nk'ahantu ndi njyenyine ku buryo nta mugabo uhari n'umugabo wanjye ntituri kumwe urumva ipine ikampfumukiraho cyangwa se igashiramo umwuka binsaba kujya kongeramo umwuka byanyobera sinamenye iyo biva n'iyo bijya ariko iyo mbyize ni muri cya gihe noneho hafite bwa bufasha bw'umugabo nkaba nabasha kubikora ariko mu gihe ndi kumwe nawe ni akazi ke kubikora kandi birafasha byo ko buri wese amenya inshingano ze n'inshingano ze usibye no kubimenya no muri karemano k'abantu bibabamo abagore ubundi bagira karemano yabo yo kudepanda kurambiriza ubuzima ku mugabo nanone bizaba ko umugabo bimusaba abagore benshi icyo kintu karemano yayo irahari n'umugabo nawe agira ukuntu byuzuzanya nawe muri karemano ye azi ko agomba kumenya umugore akamenya urugo ubundi birikora tuzabyinjiramo cyane neza mu gihe kiri imbere ubu ngubu yari nk'ibanze nka introduction turi muri introduction no nk'ibanze turimo gukoraho ariko tugenda twinjiramo neza tuvuge se n'ibyo umugore uvuga ngo ni inshingano zawe se ni izihe ni iki iyo bahora bavuga ngo inshingano z'umugore inshingano z'umugabo uhora wibaza se inshingano y'umugore ni ukuba umukozi w'umugabo inshingano y'umugabo ni uguhora providinga paka mirere na mirere si inshingano ni izihe se zikorwa gute ni gute zikorwa mu rugo mu kuzuzanya aho kugira ngo umuntu yumve ko bya bindi twitaga inshingano bibaye nk'umutwaro ahubwo bikaba kuzuzanya mwese bikikora bigasigara biri kwikora ukabikora utari kumva ari nk'umutwaro ahubwo urabyuka mu gitondo uzi ngo uragomba gutunganya icyo muri burye kuko mugomba kurya mu gitondo cyangwa se mugomba kurya saa sita nimba muzi ibyo byose bigasigara byikora ukabikora utumva ko ari nk'umutwaro cyangwa uri kubikorera undi tuzagenda tubyinjiramo neza tumenye ngo si inshingano y'umugore ni iyihe inshingano z'umugabo ni izihe zikorwa gute kumenyana ibintu nk'ibyo tuzagenda tubyinjiramo cyane ande ndaye abagore nyine nawe wari nanjye mfiteho karagiteri z'abagabo nzabishyira hagati tuzajya turambirana nk'uko muri iyi videwo amaklase ya mbere azatangira mu kwa 12 ariko nyuma ya buri byumweru 7 hazajya hatangira andi udashoboye kuboneka kino gihe turagiye gushyiraho nomero wagira nomero wahamagara cyangwa ukandika ubutumwa bwa WhatsApp bakaba bagusobanurira ukuntu ibintu bimeze ariko udashoboye kujya mu cyiciro cya mbere ushobora kujya mu cya kabiri n'ibintu bizakomeza bibaho gutyo hanyuma mwaduha n'izindi nama muri comment niba hari ikindi mutekereza twakongeramo cyafasha abantu kuko vraiment ifo kuko ibintu twabikoze kubera ko burya gutandukana kw'ingo usibye ko bitera ibikomere mu bantu batandukanye mu bana cyane kuko urugo niho ubuzima bubera n'inshingano amarangamutima yaraza ariko inshingano za mbere ni ukugira ngo ubuzima bw'umuntu butangiriye aho ngaho bukure neza ntituzajye twirwa tuvuga ngo abantu babaye ibirara abantu bameze nabi ni ukubera baba barakuriye mu ngo zidafite stabilite umwana arangirika iyo akuriye ahantu hatagize gutyo cyangwa iyo akuze adafite ababyeyi babiri kuko icyo umugabo aho umwana ntabwo ari cyo umugore aho umwana iyo bahurije hamwe niho umwana aba afite nabwo ngo
package yuzuye n'icyo aya masomo abereyeho ntabwo ari ibintu bihenze urumva bitwara umwanya hari abakozi baba bagomba guhembwa ku banyarwanda bari mu Rwanda ni 25,000 ayo masomo 7 yose hanyuma ku bantu b'abanyamahanga ni amadolari 60 kuri ayo masomo 7 uba ntabwo byamera kimwe urebye ayo mafaranga yabangana ubigereranyije sabo turashyiraho nomero ku buryo niba ukeneye ibindi bisobanuro watubaza cyangwa ufite izindi inama mwaduha z'ibindi twakongeramo twaba twabishyiramo murakoze cyane murakoze karakagarutse turabakunda cyane navuze ngo karakagarutse sinzi n'icyo bisobanuye ikirundi kandi karagaciyemo turabakunda cyane turi hano kugira ngo dufashanye mu by'ukuri ntabwo turi ahangaha nk'abantu bari perfect cyangwa bamaze kugerayo bazi byose ingo zimeze neza cyane ntawuzi ejo uko haba hameze uyu munsi bishobora kuba bimeze neza ejo ukabona birahindutse bibaye bibi uyu munsi bishobora kuba ari byiza uyu munsi bishobora kuba ari bibi ejo ugasanga bibaye urugo rwiza rubaye paradiso cyangwa se rukaba mu ijuru rito cyangwa se rukaba ikuzimu byose birashoboka dufashanye abazajya bagira icyo bumva wa mugari natwe badufasha nk'uko yabivuze bazajya babyandika batubwire ibingibi mujye musobanura gutya neza cyangwa se ibingibi mujye mugabanya amagambo mugabanya amagambo mwongere ibikorwa byo turabifite turi abagore ntabwo turi abagabo ibikorwa byo vrema birahari ikindi nakongeraho aya masomo ntabwo ari twe twayahembye ni amasomo asanzwe ahari ariko ntabwo nibuka niba yaratangiriye muri Amerika cyangwa muri New Zealand ari mu rurimi rw'icyongereza so mwatwihanganira kuri title twashyizeho ku y'abagabo yitwa Successful Manhood hama abagore yitwa Successful Womanhood kubera ko twabuze Kinyarwanda kubera ko twigiye mu ndimi z'amahanga hari igihe ari amagambo tutagiye tumenya ashobora gusobanura ibintu neza utagombye gukoresha interuro yose so twabuze amagambo neza yumbutse yabisobanura neza niyo mpamvu twabigumishijemo gutya ariko ururimi dukoresha ni Ikinyarwanda hari n'izo cyongereza zizaza ariko zo kereka ari umuntu wenda ubishaka n'iz'igifaransa ariko izi ngizi ziri mu rurimi rw'Ikinyarwanda ubwo rero mwatwandikira abashaka kwiyandikisha ngiye gushyiraho nomero mwakwandikira iri mu Rwanda cyangwa niyo muri Amerika hanyuma vraiment dufashanye ntabwo ari amasomo gute umwarimu ajya imbere ni amasomo yo gufashanya yo kungurana ibitekerezo ari navuga ngo afunguye Imana ikomeze kubaha umugisha kandi vraiment ibintu byose ibyiza birashoboka ntabwo ari ngombwa ko niba ikintu kitakunze uyu munsi utekereza ko ari karande umuntu abantu bagenda bamenya ubwenge wamugani kuri byavuze tugenda twiga nyuma ibintu tukabigira neza ariko urugo rukeneye kugira amahoro akandi kantu gato twibagiwe kuvuga ka mbere na mbere kibanze avuze ngo by'Imana urugo mbere na mbere ni Imana mbere na mbere nicyo kintu cya mbere na mbere nk'abakristo abasenga abatemera Imana ubwo ntabwo tubizi ubwo bafite nabo mbere na mbere icyabo ariko mbere na mbere urugo ni Imana niyo izabubakira gusenga Imana ukayisaba kumenyesha wowe nk'umugore uteye ute Imana nuyibaza izakubwira uko uteye ikwereka amaswati ushobora kubicisha mu wundi muntu nk'uko twahuye santa nkamubwira nkanamubwira defoze kariteze akaba arimenye mbese namubereye nka miruwari rero Imana ishobora kubicisha mu buryo bwose ukamenya uko uteye mu gihe uri kwiga undi ntabwo uri kumwiga kugira ngo ujye uhora umushinja byose tugenda tubyinjiramo baragora utungana agatoki uriya ateye gutya urambwira nabi ahora uriya ateye gutya aransuzugura iki ahubwo ukamenya wowe uteye gute wowe ubwawe nk'umugore wowe nk'umugabo uteye gute
imenye wowe ubwawe then umenye mugenzi wawe tuzabyinjiramo cyane ubutaha. Vraiment ifuko twirinda ibintu by'amadivorce burya ni amaburakindi nuko ibintu biba byarengereye nabaye muri ubwo buzima bwose ukaba mu buzima mugana utari Mariya wimariye uri divorce vraiment ntabwo ari ikintu cyiza ariko hari igihe biba igisubizo iyo habaye amaburakindi ariko undi aya masomo nicyo ngicyo ashaka kujya ni ukugira ngo abantu vraiment bakundanye batarinda bagera aho ngaho kuko haba habayemo umubabaro mwinshi utazagira aho ujya na ku bana bikabagiraho ingaruka niyo abantu batabanye neza abana bibagiraho ingaruka n'abo bantu bibagiraho ingaruka. Rero dusigasire ingo zacu, dusigasire ubuzima bw'abana bacu, dusigasire igihugu cyacu cy'ejo. Nibwo buryo bwonyine tugira abana bari stable bakuriye mu ntu ziri stable mu rugo rurimo amahoro rurimo urukundo vraiment tuba dukoze igihugu cyiza kugira ngo nabo bazabone uko bubaka. Nabo birabafasha kubaka. Ngaho rero mugire umunsi mwiza mwihangane nyine turi abagore babiri urumva nyine turabivuga byose ariko mu masomo tugerageza dushyiremo n'akabagabo tugushe ku ntego kavuga ko turi kwiga abagore bagomba kwiga kugusha ku ntego abagabo bakiga kumva abagore bakiga rero ngaho rero Imana ibahe umugisha turi kumwe.